Gabasiki Comedy. Aya yakade. Aya yase ni ibi. Kinyarwanda. Nose kwa kwagamba bushe aya ya. Aya ya na. Aya ya. Aya ya. Vuga ngo aya ya. Aya ya. Umusore wivuga ushabute aya ya. Icyo nta kinyarwanda kirimo. Ni igiki? Ni iki? Ni igifaransa? Ntabwo ari igifaransa. Wapi ntabwo ari igifaransa. Utumvishije hari za agisa zirimo. Agisa Se warize se wabago wize. Reka ndase ku ntego. Rasa ku ntego. Aho inyuma muhuye n'umutipe gabasi uramuzi ndabizi ndakeka waba umuzi. Ndakizi. Uyu nguyu ntabwo aba yarize. Uweza rero kandi. Umukobwa shaje yiyemeye ndagira ngo mundebere iwabo. Uriya mukobwa ko hano nakagurwa nyemeye ngo ntabwo kandi ngo abiyemera. Kubera icyo utayimutunangira. Udafite inkoresho wayimukubita iyo mu matwi. Ndagira ngo mundebere nimugoroba niba umuntu. Yewe, komisiyo ndamukugezaho da. Icyo nicyo nshinzwe. Ngo bejeje. Nta kintu babavuga. Kubera ikintu wese bazamwitunganyiriza. Ndabona rwose. Ariko kumutunganya no Ni kumutunganya. kuyimushyiramo. Yesu! Kuyimushyiramo indani. Ubwo ndagira ngo uriya mukobwa Karumuha. umwumvishe ukuntu uko bigenda. Yesu! Nanjye wowe wari uzi cyane abujije. Gusa wowe kuri bugende bukwe ni ikintu cya mbere kibanza gushaka ibinyobwa. Na sare nyine muzakiramo abashyitsi. Ni ibyo ngibyo. Rero hano sha umugirire mushiki wawe ko umushaka. Iri waba ko hano umukunda kandi yihagarara. Ahubwo wowe ndumva ikizima. Ntewe uko ngiye ngo wangu hari umuntu umukunda. Wagira ngo narasaze. Kandi nawe uri umuntu nanjye ndi umuntu. Wagerayo bakakumva. Kujya ushobora kugerayo nanjye ngasanga koko ari igitomati nkaba ndamutsinde kandi umukeneye. Aha ntiwumva umuryango urakwema ngo nuko wazezengeye. Waje tukaganira n'abati rwose ngiye ibintu by'ibiyobyabwenge byaranyishyuwe ndaza abagore muri ibi bikaba bazajya bangaburira bazanzanira ibyo kurya akitahira iwabo nanjye nkitahira iwabo. Yego ko yego ko yego ko. Wari ushaka Uzi ko wapfuye urapfuye ahubwo nuko ntangiye no kunuka ngo baguhe iposho Umukobwa ataha iwabo. ngataha iwabo unaho wowe. Yewe rwose byanjye yewe navuye mu inka rajya mu kabara banyuke. Njye nakavuye mu Niko ubwenge wajya babushonye hova mutwaye rwose urutwa n'iki se? Ariko sha N'ikimoteri bashyiramo ibintu by'imyanda. Ejo bundi nawe yinguye mbona yampinga yangube ndagira ngo nyibyaze wa mukobwa muzane ne kumutesha agaciro. Ibyaza umusaruro hasi umusaruro wawe Ejo bundi ugeze yabyaye ijyana umunani. Kwiki umva kade we kade ubu ufashe uwo musore da umugabo yanyobeye. Umuntu kwanga kuzana Araje cyagihona aje. Aya mugabo bimeze bite se? Cyagihona aje aratanyambye ngo umukobwa yaramukunze ngo iwabo ngo mbese umuntu yamudunangira ngute kugira ngo ni ukamunyinyira atanyange ingurube ibyana icyenda ngo nimba ari Azanamo n'iby'ingurube kandi. Iby'ingurube. Ndivanga ingurube yanjye yarabyaye none ndagira ngo. Ese ingurube ntibajya gutetesha umukobwa? Naye noneho arakanavuze kakajya iwabo ngo bakamuha iposho kakarya ngo umukobwa kakaguma iwabo ngo nawe agataha. Wowe uri kumubeshya. Reka mbabarira da. Ubwo nabonye Ubuse. ubwo nabonye nta rushuba ndagira ngo bajye banzanira Ibirenge dore ibirenge nk'ibya Yuda. Impanga ahubwo. Impanga Banzanira iyi mpanga ntacyo cyaba kirimo ntacyo cyaba kirimo. Si uri kubibona se? None uriya muntu usaba ku manywa tugenda genda byagucanze da. Tarapu nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe, kandi kukazogera, like, share, comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.